ngo iki gihugu twarakirwaniye ngo mwebwe ngo muraza kugikiniramo ngo ubusenge umugabo wawe ngo kwari umwanzi w'igihugu ko yavuze kuranga igihugu ndamubwirane umugabo wanjye ibyo kwanga igihugu nabyo nzi icyo nzi yivugiye mu kanwa ke nuko yavuze ko yanga FPL kubera ko yamwiciye se we yaranshubije arambwira ati FPL ni FPL niyoboye nago turabona umuntu wasimbura FPL amashuri na FPL amavuriro na FPL imihanda ugenda nayo ni FPL ati nuko utabayeho mbere ya 94 ngo rero ko nta mihanda yabaga afata ya noza ya akamashini n'ubwa mbere nari nakabonye nakabonaga ngiye muri filime nago nari nzi ko mu Rwanda haba imashini zikubita abantu agafata akamashini kuya nari nambaye ikanzu akanshyira mu matako ku muriro ndababwira nti ndabingize mwe nkubitisha umuriro basi ni mu nkubitisha ikabura uya ntago yambwiye ko yapfuye yarambaje ngo kizito ari hehe ndamubwira nti yarapfuye arangira arambaza ati ntaba ari umugabo wawe ngo yatorotse ngo yagiye Bugande ngo ntaba ari hanze y'igihugu wumvishe bahapfiriye abahapfiriye rero ntago mbazi ngo none se ngo wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga ndikavugura muzi ndamugane ntago muzi none se wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga umuhungu wa Kabuga nawe simuzi Kabuga wuhe Kabuga Felicien ngo none se ngo Kabuga ari hehe ni simbi sinumvishe se mu makuru bavuga ngo baramufunze ngo none se ngo barusesa abage nabo bari hehe ndavuga ni se bose numvishe ngo barafunze ngo none se ngo umugabo wawe ngo abayitwaje iki ngo rega ngo umuntu arapfa ngo imiryango mpuzamahanga igahaguruka ngo ariko ngo umuntu aba yapfuye ngo kandi imiryango mpuzamahanga ntago izura abantu ngo muricara hariya mu giturage ngo mukajya kuri interineti ngo abantu b'amafaransa bakavuga ngo perezida ngo yarapfuye ngo namwe ngo mukirwa mukwirakwiza ibihuha ngo kandi mutazi ndavuga nti ngiye rwose sinjya njya kuri interineti ngiye kurebaho ibyo bintu nitwa Dushimirimana Antoinette nkaba ndi umuturage w'akarere ka Gicumbi intara y'Amajyaruguru Shaka Gilbert Mfaniki Shaka Gilbert ni umugabo wanjye twabyaranye abana babiri b'abahungu mwashakanye ryari 2013 ubu ngubu Shaka Gilbert ari hehe muherukana ryari ese bihagaze gute Shaka Gilbert duherukana ku itariki 22 z'ukwezi kwa 8 saa sita n'iminota 10 mwaka 2021 igihe muherukana byari bimeze bite Shaka Gilbert igihe duherukanira twavuye mu rugo ari mu gitondo tugiye gutabara umuntu wari wagize ibyago w'umuvandimwe wacu w'inshuti yacu ariko hari undi muntu turi bujyaneyo uvuka mu murenge wa Mukono witwa Musabyimana niwe wari witabye Imana ubwo twageraga mu rugo duturutse i Kigali ku itariki 21 twahamagawe na nimero dukeka ko ari umuturanyi aratubwira ngo mubonye abashyitsi ba nijoro turavuga ati ibyo twaramenyereye nyine abo baraza bakongera bakagenda ubwo bwarakiye mu gitondo twebwe tujya muri gahunda twarabyutse tujya muri gahunda zacu turatega tuva ibyumba twerekeza tugarukira aho bita mu Rukomo dufata indi modoka itwerekeza i Gatuna kuko twari tujya aho bita mu Keyebe kugira ngo tuze kuvanayo n'abandi twari kujyana gutabara aho ngaho mu murenge wa Mukono tugeze mu Keyebe umushoferi kubera yaraturengeje kubera stress yari afite arimo ashwana n'uwari wakase amatike ngo yari yakatiye umuntu ku giciro cyo hasi yagombaga kumukatira ku mafaranga 700 kumukatira 500 kugera i Gatuna ubwo aza kuturenza atubwira ko tutaribone déplacement uretse nitumara kugera i Gatuna akatugarura cyangwa twaba twihuta tugafata moto tukimara kuva mu modoka tugishaka deplacement bahise baduhagarika batubaza ibyangombwa yerekana indangamuntu ariko njyewe sinerekana indangamuntu kubera ko ntayo nari nagendanye kuva nayifata mu myaka irenga icumi
maranye indangamuntu nta muntu wari waragize 11 nta muntu wari yigeze ambaza ibyangombwa muri iki gihugu cy'u Rwanda agenda kuri telefone avuga ngo mama sa yaravuze ngo mama sa no ngo yibamaje indangamuntu ntiyayerekana noneho bahita bamfata baransaka basanga baravuga ngo reka barebe mu gikapu bambaze yo ndi kujya ndabasobanurira babwira ko igikapu cyanjye nta kibazo gifite ko ari abantu ari ibintu nari nciye imyenda nari nciye abana bahantu twari tugiye barangije kunsaka igikapu babona nta kibazo mfite ariko hagati wahita wari udufashe yaduhereje undi nanone wambaye polisi we yari yambaye sivile aduhereza undi wambaye imyenda y'abapolisi afite n'imbunda hahita haza undi wambaye sivile muremure arambaza ndamusobanurira arambaza ati uwo mwari kumwe se agiye hehe ndavuga nti batubaje ibyangombwa we ibyangombwa arabyerekana njye nta ndangamuntu nari mfite hahita haza undi mugabo undi wari utwaye ivatiri arabaza ngo baramubaza ngo uyu muntu ibyombura mumuzi arababwira ati yego ndamuzi ati ntago muzi ati reka nsohoke mu modoka ndebe nimba muanziwe arasohoka kubera hari ku muhanda baramubwira bati ndababwira nti ndabona ntakuzi ngeze aho ndebye neza mbona nigeze kumubona ndamubaza ndamubwira nti ndakuzi ariko sinzi aho muzi arambwira ngo abapolisi baramubwira ngo mwicaze mu modoka umuhere ifuti umugeze aho yashakaga nuko barambaza ati wari ugihe ndababwira ati nari njye mukeyebe ariko twari tugiye gushyingura mukarange arababwira ati mukarange ndabizi neza ko hari umuntu wapfuye ariko ntago nzi ngo ninde ariko wari wapfuye yitwaga Musabyimana ubwo nicara mu modoka aguma asohoka hanze avugana n'abapolisi ariko mpita mbona ko harimo ikibazo nkiri guhamagara mbwira mukuru wanjye ngo baramfashe ndavuga nti ariko ahantu banjyanye simpazi arangije arambwira ngo mubwire ko ari inosa mpita mubaza nti se ni wowe inosa wo mu biryo abarezi aravuga ngo yego ngo kenti ndakwibutse nuko aramfata aranjyana kuri sitasiyo araparika kuri sitasiyo arambwira ngo hari umuntu wabo uhafungiye akimara guparika kuri sitasiyo Shyaka yarampamagara arambwira ngo va muri iyo modoka uze tugende kubera ko imbere hari komanda kandi uwo yari yaranje kumbwira ko ari komanda ntabwo nigeze kuko numvaga nta n'ikibazo mfite ntabwo imodoka nigeze nyisohokamo ubwo ngubwo muri ako ka mwanya kandi nabonaga nari naranje kubona neza ko twakurikiwe imoto yari yatuje inyuma ariko igenda buhoro yahise ziraparika hazaho wa mupolisi muremure wari wambaye sivile hazaho n'undi mugabo arambaye igikote arangije arambwira ngo madango uvuga ngo aho umugabo wawe ari ndamubwira nti umugabo wanjye se ntago mpazi ngo ntago uhazi ngo nyamara buri uraza kuhavuga ndamubwira nti ariko ubwo ngubwo nyine arabacitse ntese ubundi yashakishwaga nti ntabyo nari nzi ko yashakishwaga nuko bahita bambwira ngo uzana izo telefone ndayibahereza ndangije kubahereza telefone nari mfite telefone eshatu kubera ko yari yanguriye telefone mfite n'indi nari nsanganwe na telefone ye ntoya ari njye wari uyifite arambwira bahita banyambika amapingu banyinjiza muri sitasiyo ya polisi yo bita gatoki barambwira ngo uraza kwerekana aho umugabo wawe ari ninjiramo nta kibazo mfite ndangije kwinjira bajya hanze mbona haje abantu benshi hashize akanya gato numva barahamagaye kuri telefone ngo haje bane ariko njye kubera ko numvaga nta kibazo mfite kandi umugabo wanjye ntigeze atoroka ntigeze anandikirwa n'amategeko y'uko ashakishwa wenda ngo abe ari kuyobya ubutabera nta kibazo numvaga mbifiteho nuko muri ako kanya hashize nk'iminota nka 40 cyangwa 50 hahise haza hinjira abagabo bane ba bagabo bane bari bavugaga barinjiye barangije kwinjira bakimara kugera ku muryango bahise babwira ba bandi bari bahari ngo musohoke mwebwe ntabwo tubakeneye ngo hatagira n'uduteza ikibazo
binjiye umwe muri bo nk'uw'imyaka 25 hagati ya 25 yari afite hagati ya 25 na 23 yari afite agakapu mu ijosi k'umukara gatoya arangije ahita ambwira bakiri mu muryango bataranafungura ngo mada ngo ngiye kukwica n'ubundi ngo n'igihugu nticyakumbaza cyenda avuga nti muri iki gihugu nta muntu wambangamira nta cyaha mfite numvaga nta kibazo mfite pe ati bakimara kwinjira babandi barasohotse wa mbere ahita amfata mu ijosi araniga andekura ni gusamba ngo umugabo wawe ari hehe ndamubwira ni nago mbizi ntarongera kugira icyo mvuga undi arambaza ngo umugabo wawe ari hehe ngo tubwira ngo ahari ntaragira icyo mvuga ahita nkubita urushyi mu matwi noneho ntaragira ikindi kintu mvuga bose kubera bavugiraga rimwe ahita yongera aramfata amfata mu ijosi araniga ndekura ruko yandekuraga ruko nabuze umwuka yankubitaga inshyi z'inyunge yankubitaga nk'inshyi nkenye icyarimwe nyine kubera ko nyine nabonaga ko uwo mwana w'imyaka 25 ari we munyantege nke urimo yarandekuraga nkamurembuza nahitaga mpamagara yaramfataga nkamamagara gutya ageze arababwira ati nimumwihorere rero atutekerereze atubwire aho umugabo wari ndababwira n'umugabo wanjye rero twahe tugiye kujya gushyingura mukarange ngo ya ngo yitubeshye ariko umwe muri bo ubwo mbere ya gato yari yaje uwo bari bazanye kuri moto arambwira ngo mada ngo rega ngo naraye iwanyu ngo n'igihe babwiraga abana ninjoro ngo baceceke ngo nakumvaga ngo nibadacecekura bakubita ndamubwira nese waharaye ntitwari tubizi ibyo byose nuko kubera ko binjiye n'ubundi bose bari bafite pistoli barambwira ngo ubwo tugiye ngo nimba udashaka kuvuga nk'umugabo wawe ari ngo tugiye kukwica ngo tukujugunye mu mazi ngo hano ni ku mupaka ngo n'ubundi uzagenda ngo ujye i Bugande ngo tuzavuga ko ari Abagande bakwishe ngo dore ko nta n'ibyangombwa ufite ubwo nyine urumva ko aho byari bigeze numvaga ubuzima bwarangiye ndababwira nti basi nimumbabarire mureke kunkubita inshyi zo mu matwi kuko bari bafite bankubise urushyi rwo mu matwi yari ari muri uru ruhande kuko yari nari ndi mu nguni nka gutya ankubita urushyi rwo mu matwi ndinyarira inkari ziraza bakura muri ka gakapu bari bafite umugozi kabure biva ku modoka iyo umukara iva ku modoka bayikuramo bakuramo n'akamashini k'umuriro kubera yandekuraga narangije akandekura ahita anshyira hasi nicaye hasi afata akamashini n'ubwa mbere nari nakabonye nakabonaga ngiye muri filime ntabwo nari nzi ko mu Rwanda haba imashini zikubita abantu agafata akamashini kubera nari nambaye ikanzu akanshyira mu matako k'umuriro ndababwira nti ndabingize mwe nkubitisha umuriro basi nimo nkubitisha ikabure barambwira aterega ibyo nibyo wigira n'ubundi umugabo wawe ni ikihebe mpuzamahanga ngo ngaho tubwira ngo aho aherereye uwo muhungu w'imyaka 25 ngo tubwira aho aherereye ngo nta muntu urongera kugukubita ndamubwira nti none se ko nababwiye ko twari tugiye gushyingura ngo yatubwire ngo aho yari agiye kujya numvishe banguma ku mata aho yari agiye kujya ngo ubundi se ngo mashine ngo na kamera biri he ndavuga nti ntabyo dufite ngo hoya wibeshye ubwo uko mvuga ngo uko mbivuga bankubitaga inshyi zo mu matwi ariko bankubitaga uyu musaya wonyine kuko ari nawe wonyine njya ngiramo ikibazo kugira ngo utaza kugera kure tukagira ibyo dutaruka kuri uwo babafata babahagarika bakakubaza ibyangombwa wakabibona yagiye hari umuntu umujyanye cyangwa yarirutse arabacika ntabwo yirutse nta n'umuntu bari kumwe kuko twe twari babiri twenyine yasubiye inyuma ari kuri telefone asubira inyuma agenda kuri telefone agenda gutyo nyine kuri telefone yagiye bamureba ubwo abo bagabo mu kuza baje bavuga ngo ubundi nk'uriya yamurekuye ngo ni muri iki gihugu utazi operasiyo twari turimo
nyine numva ko nubundi kubera ko nabonye ko badukurikiye barangije no kubimbwira umwe muri bo wari waje kuri moto yarambwiye ngo mwaturutse mu rugo mbareba ngo mwateze ngo mwancike mu rukomo ngo ngenda ku modoka y'i Kigali ngo mwebwe mukomeze zigatuna ngo mpagarika imodoka y'i Kigali ngo nzika ariyo mukirimo duhagarika imodoka y'i Kigali tuzika ariyo mukirimo batubwira ko muje gatuna ati ubundi mwaje ni he modoka nti FRTC ngo he ngo nubundi narimbize ikomeza ngaho hariya mwari muri bari kugukorera ibyo bintu ni imashini bagushiraga hagati y'amaguru yari icometse ku muriro w'amashanyarazi yarimeze gute oya naka mashini gatoya kari fixe nago kari nka telefone nago ari yari icometse ku muriro w'amashanyarazi sibye ko nateraga induru nyene n'ubundi kubera ko nateraga induru bagahita bamfata mu ijosi ni ku muhanda nateraga induru bagahita bamfata mu ijosi kamwe ngo nongeye kuvuga turakwica ngo nyine nageze aho ngaho mera nk'ikinya iyo mashini ntabwo yaba yarwangije ku mubiri oya oya nta kintu yanwaye ibyo ngibyo byabaye ku itariki byabaye ku itariki 22 z'ukwa munani 2021 ahagana saa 7 n'igice z'amanywa ku station kuri sitasiyo ya Gitoki ni ya polisi ni Gitoki Gitoki hagati aho ngaho ko bivugwa mu ndimi z'igikiga z'igikara kubera ari hafi n'umupaka wa Repubulika Demokarasi y'Abagande ibyo ngibyo biba hari kuri sitasiyo ya polisi ni ya Ribu ni kuri sitasiyo ya polisi kuko na hari na komanda kuri iyo sitasiyo ariko ibyo byabaye yasohotse hanze hari komanda hari umupolisi wambaye imyenda hari undi muremure wambaye civile hari n'undi ntazi ngo n'umupolisi wambwiye ngo yaraye iwacu bari bane hari n'undi mugabo bita Inosa akora iki ntabwo nzi ikintu akora ariko yajyaga azana iwacu n'abashinwa kuko yarambwiye ati erega ndakwibuka wowe uri umugore wa Shyaka kubera ko mbere twaracuruzaga dufite akabari nubwo katari gakomeye ariko twari tugafite byaje ngakomereza ahandi wari ugeze kuri sitasiyo ya polisi ibyo bagukoreraga ubwo nyine bagumije kumata kuvuga aho yari agiye nababwira iyo twari tugiye ntibabyumve ngeze aho ndababwira nti mbona inkoni zinjahaje kandi nawe uri njye nta kundi wabigenza baguhata kuvuga ibyo bo bashaka narabwene yari agiye gutorokera i Bugande ako kanya nabaye nk'ukina n'imitwe yabo kuko nabonaga n'ubundi nta mutwe bafite kuko umuntu ufite ubwenge ntago guhata kuvuga ikintu washaka kumva ariko sinabarenganya ko barahembwaga ndavuga ntiyari agiye gutorokera i Bugande ngo akagenda ate ntiyari afite abakomisiyoneri bari bumwambutse ngo hari abuze amazina ntiyewe ntubwo yari abafite ariko sinzi amazina yabo nayo majwi nabasubijemo nabo ndabizi barakurikira iki kiganiro barabyibuka neza nabwiye ubwo yari agiye gutorokera i Bugande ngo azira ikintu ntacyo nzi ngo yakoze ikintu ntacyo nzi ngo tubwire ngo ariko ngo icyo ukeka yakoze ndavuga nti nkurikije ukuntu ari guhigwa nakeka ibyo yavugiye ku mbuga nkoranyambaga nguye ngo sawa ngo abakomisiyoneri ngo batubwire aho bari bavuganye ndamanza ndaceceka ngeza ndababwira nti bavuganye ku iboda kuri boda rero ni mu muhanda hagati ngo kuri he boda ni ku boda y'Igatuna ngo ni ku boda y'Igatuna nti yego bose bahise basa nk'abatawe umutwe bahita bandekura nawe ngiye kunkoraho ubwo urumva umuhungu yari abaye nk'aho bashyira mu itangirizwa bahita bandekura bahita basohoka hanze baravugana bagaruka banyinjiza bahita bambwira ngo njya imbere banyicaza mu modoka isa nk'ivuwatire imeze gute wararebaga mu maso nta kintu bari bagufutse nararebaga yari imodoka y'umweru ariko se wambaza ngo nubuhe bw'ubwoko bw'imodoka njye ntaga mu bwoko bw'amamodoka nyazi cyo nzi ko nabonaga imeze nk'ivuwatire y'umweru bati ngaho tubwira imyenda yari yambaye ndavuga nti yari yambaye itimba z'igitaka yambaye ipantaro y'ikoboyi ingisiteni y'ubururu ntiyambaye n'ikote rya kwire yambaye n'ishati itukura n'ingofero ariko ibyo byose nabikoraga ko nabonaga ko nabonye ko yasubiye inyuma kuko aba mbere bari bamfashe narabwiye nti nta mugore ugambanira umugabo we ubaho niko nababwiye ngo barambwira ngo nta mugore ugambanira umugabo we ubaho ngo nta kibazo ngo ubwo ngabo ari buze kuzuraza kubibasobanurira
naragiye ubwo ngubwo bankize mu modoka barambwa ngo nige kubereka umupaka ndabwa nti nge mu mupaka hano ntago nkuzi baragenda bagera ku mupaka ni hagati mu muhanda bari ni modoka baraparika ngo se ngo yaba ngo aciye hano ngo hari utazi operasiyo turimo ubwo barakata baragaruka bagaruka kuri wa wundi wadufashe we yavuga nta nubwo yavugaga neza n'ikinyarwanda arababwira ati nge ibyo mwari murimo ntago mbizi icyo nakoze na amafoto mwari mwampaye nabashyikirijwe umupolisi wanyu nimba ari we wari umurekuye rero simbizi ngo ngaho duha amafoto yarayabahaye amafoto yacu ko turi babiri barambaza ko umugabo wawe ko yarahetse igikapu harimo iki ariko igitangaje ni uko abagabo bane bazi ubwenge byongeyeho bashinzwe umutekano w'igihugu bakubita umugore utari kubarwanya udafite intwaro udafite n'imbaraga zo guhangana nabo barangiza ukagira ngo imitwe bafite niyo kogoshwa barangiza nkababwira ngo yari agiye gutorokera ngo ku mupaka nabo bagapanura umutekano hagati aho bahise bapanura umutekano hahise haza abantu bambaye imyenda ya polisi haza abantu bambaye sivile ariko abo bari bari aho ngaho bose bari bafite amapistori pistori z'igihugu rwose nari nicaranye nabo hagati umwe uruhande rwanjye n'undi ruhande bose bafite pistori n'ab'imbere n'umushoferi yari afite pistori bapanura umutekano ubwo ngubwo bamwe bahita baca haraguru barangije guca haraguru hari agahanda gahari baca haraguru n'imbunda ku mamoto baragenda bagezeyo icyo babonye sinkizi niba baramubuze simbizi baragaruka mu kugaruka ariko sitwahuye nabo kuko baparitse aho ngaho baguma gusigana boherezanya amafoto kuri WhatsApp akanga kugenda nimba bari baranabuze mega simbizi turagenda barangije bahamagara baravuga ngo nibahamagara abakomisiyoneri bose bo muri ako gace barangije guhamagara abakomisiyoneri baravuga ngo bahamagare abakomisiyoneri bose muri ako gace ngo bahamagare n'abayobozi b'imidugudu n'ab'imitekano ngo babahe ifoto ye ngo ataza kubona ahacikira aravuga ati baragenda bahabwa hahita haza abakomisiyoni haza abantu bahagararanye n'abantu hanze njye nicaye mu modoka nari mfite bodyguard umunsi nari nabaye umukire ko nari mfite bodyguard undinze bakwambitse amapingu banyambitse amapingu icyo gihe banyishyiza muri sitasiyo mu gusohoka muri sitasiyo barayasigaranye iyo modoka nari nyicayemo nta mapingu ufite ariko bari bavuze baravugaga ngo bari gushyiramo akabana kuko wajyaga kwinjira shoferi niwe wamukinguriraga ngo kuramo akabana rero ntago nkazi akabana ni agakiga ntago mbizi yaramubwiraga ati nkuriramo akabana mu modoka nkabona umushoferi hari aho akanze undi agafungura bigakunda bakayibwira ni terime zabo z'akazi ubwo ngubwo bahamagaye umuyobozi umwe w'umudugudu nimba ari ushinzwe umutekano aba arabahamagaye ngo aya mafoto mumbwiye ngo uwo muntu muri kumbwira ngo ndamubonye ngo umubonye he ngo umubonye ari ku igare ngo ndi hano hafi ya sitasiyo ngo nimuze tumukurikire turagenda tugeze kuri sitasiyo araza batumubonye he ati mubonye ari ku kagare rwose agenda buhoro nta n'ikibazo ubona afite ati yarahetse igikapu cy'umukara yambaye utimba yambaye na kwiri ati iby'imbere byo simbizi ariko ibyo byo nabibonye ngo noneho reka tumukurikire ngo ubu ntararenga mu maya ndavuga ntambone nta kibazo gusa nahise nishyiramo naravuze nti ibyo bari kunkorera n'icyatumye mbabwira ngo yaragiye gutoroka naravuze nti ibyo bari kunkorera nimba bari kubinkorera ndi umugore ntabarwanyije batarambonye no ku mbuga nkoranyambaga ko nababwiye nti seko icyaha ari gatozi nimba yarakoze icyaha kuki ngewe nahanwa n'amategeko y'igihugu cyanjye kandi nta cyaha mfite bakabura icyo bansubiza ubwo ngubwo baragiye bageze kuri sitasiyo turaparika turamutegereza ahita aza yinjira mu modoka umwe muri bo muri abo banavamo mutegereje nde twategereje uwo wari uvuze ko amubonye ku igare agenda ngo agenda bagenda buhoro nk'aho adafite gahunda yo kugera ahandi hantu ajya ngo ntararenga mu maya turagenda bakata imodoka turagenda tugeze mu maya tutarajya mu maya ngo hari ahantu bari kubaka akabare gafite na loji
aramubara baravuga ati reka manze bareba mu maya nibamara kureba mu maya bagaruka bareba muri iyo lodge turagenda tugeze mu maya bareba mu modoka baramubura ariko twasanze nabandi bamwe bari bari kuri moto twasanze abantu bagera muri bane babaza abaturage bose icyo babashubije ntago nigeze nyimenya ariko ikigaragara cyo nuko nta wigeze abona ko nta gisubizo kizima bakuye mu byo ba muri operasiyo bari barimo turakabakata imodoka dusubira inyuma bagera ahari hicaye abayobozi ngo ni umuyobozi w'umudugudu baravuga ngo nabo niho nibaharebere ngo hari ubwo yahihisha kuko yamenye ko bari kumushakisha umwe ava mu modoka n'uwo muyobozi twari twicaranye ntamenye ngo ni umudugudu cyangwa n'umutekano baragenda bageze mu baramubaza babwira ko ntawe babonye bakata imodoka baragenda bagera kuri ka karoji harongera havamo babiri ufite imbunda bari bafite amapistori w'imyaka nka 25 baragenda bageze muri ako karoji nabwo baramushaka baramuvura baragaruka turagenda duparika kuri sitasiyo ya esanse barambwira ngo ariko ubundi madanga ubwo ngo uzi ko umugabo wawe ari ikihebe ni ntago mbizi ngo none se ibyo akora ngo nabyo uzi ndababwira ni nabyo nzi kuko akorera i Kigali agataha ibyumba rimwe na rimwe nimba hari ibyaha yakoze ntago mbizi ngo none se ukeka iki ndababwira ni ntacyo nkeka ko ntacyo nzi ngo none se ngo nta nubwo uzi ko afite icano ndababwira ndabizi ko afite icano yitwa ijwi ry'impfubyi ngo none se mada ba witeguye kuba umupfakazi ngo ufite imyaka ingahe ndababwira mfite imyaka 27 ngo none se ngo witeguye kuba umupfakazi ngo ubuse ko yahemukiye ngo abana banyu ngo none se mufitanye abana bangahe ndababwira nti dufitanye abana babiri ngo ngaho tubwira amazina yabo ndayababwira ngo none se ngo ufite ababyeyi ndababwira ngo nabo ngo none se ngo ababyeyi bawe ngo papa wawe ngo yishwe n'iki ndababwira nti simbizi ngo none se yapfuye ryari ngo icyenda kane ngo none se yishwe n'iki ndababwira nti simbizi ngo sawa nta kindi barengeje ngo mama wawe sinapfuye 2015 ngo yishwe n'iki sinihijwe na kanseri nuko barambwiye barongera bazana cya gikapu nari mfite baransaka basangamo ikintu cyari kirimo na rojisitire n'amaguru ya kamera kubera ko ahantu mvugira ko umutwe wabo utatekerezaga neza ko nababwiye ngo igikapu ahetse ngo nta kintu kirimo kandi babona amaguru ya kamera nshimira n'umuntu wari wamuguriye kamera cyane ndabizi ko ikigana ari bugikurikire ntuze kumuvuga amazina ntabwo muvuga amazina ndamushimira cyane nuko barambwira baburamo ikintu bakuramo arejisitire y'indirimbo ko ntabwo yajyaga yisiga yari asigaye yigendana barasoma barambaza se umugabo yagarukiye mu makanga ntiyize amashuri atandatu abanza ngo ntabwo umuntu yize amashuri atandatu abanza yakwandika umukono umeze gutya ngo ntabwo yakwandika icyongereza kingana gitya ndababwira umugabo wanjye yagize amahirwe make yuko atize ariko yari umuhanga kandi yari afite n'ubwenge ngo nta kibazo ubwo barasoma bahererekanya bongera bahererekanya ngo ndabona ngo indirimbo kuko hari harimo indirimbo yari yarise sinamenye itari yagagiye hanze hakabaho n'indi ndirimbo ntibuka izina ryayo ntabwo nayo yari yakagiye hanze ariko yari yararangiye n'izindi ndirimbo zose yari yaragiye akora nazo zari ziri muri ya rejisitiri baraziherererekanya baravuga ngo ariko ngo nta kindi kintu yakora ngo uretse kwirwa akora indirimbo zisesereza abantu ngo none se ngo ubundi ngo urabizi ko umugabo wawe ari umwanzi w'igihugu ndababwira nti ntabwo mbizi icyo nzi ni uko yavuze ko yanga inkotanyi kubera zishe ababyeyi be yizishe papa we n'umuryango we naho ikindi ibindi byo kuba umwanzi w'igihugu nabyo nzi ngo yanga umugabo wawe n'umwanzi w'igihugu ngo none se ngo iyo yanze inkotanyi ngo aba yanze iki ndavugana ariko nzi ko inkotanyi ari ishyaka ntabwo nzi ko inkotanyi ari igihugu nta kindi kintu bongeyeho baranyihoreye ndababwira nti se kubera byari bimaze kuba mu masaha ya saa moya z'umugoroba hari kuri ya tariki ya mbere kuri ya wa mutse wa operasiyo yego
None se bumvaga ko kuba umuntu atemera inkotanyi bakumva ko adakunda igihugu? Of course, ko barambiye ngo ni umwanzi w'igihugu kubera ko adakunda igihugu, kubera ko adakunda inkotanyi. Ariko ako kanya ntabwo bigeze babinsobanurira, naje kubisobanurirwa nyuma. Ubwo narababwiye nti se mwampaye uburenganzira, basi nkavugana n'abana banjye, nkavugana n'umukobwa nasize mu rugo, nkareba ko kwa mukecuru, nkareba ko hari yagira ibyo atunganyiriza abana. Barambwira ngo erega madango wirata abana ngo nta muntu utarabyaye. Ubwo se ngo nuramukupfuye utabonye abana banjye. Ako kanya nyine nahise nishyiramo, ko n'ubundi bari bambwiye ngo baranyica banje ugunye mu mazi ngo anjyane muri Uganda. Nahise nishyiramo ko ubwo nyine n'ubundi wenda biri bugeraho bikarangira. Ndababwira ariko njye nzi ko icyaha ari gatozi, ntabwo nazira amakosa y'umugabo wanjye nimba ari n'amakosa yakoze. Kabone ko yabaga n'i Kigali, ntabwo twabanaga buri gihe ngo mbe namenye icyo yakoze. Ngo umugore n'umugabo ngo ntiwamenye ibyaha. Ndababwira n'isi ubundi umugore n'umugabo njye ntabwo twasezeranye mu mategeko ngo ariko mwarabyaranye. Ndamubwira nti yego. Ese urabyemera ko mwabyaranye? Ndababwira nti ndabyemera ko twabyaranye abana babiri b'abahungu, nubwo tutasezeranye byemewe n'amategeko. Ngo nta kibazo, ngo mategeko y'u Rwanda bemera ko iyo umuntu mubyaranye kabiri aba ari umugore wawe, kabone nubwo mwaba mutarasezeranye byemewe n'amategeko. Ariko ibyo nabivugaga ngo ndebe ko byibuze baza guca inkoni izamba, baza gushyiramo ba nyir'isi imiyaga. Nuko ubwo bakimara kumbwira gutyo ngo nawe utarabyaye ngo nireke kurata abana, baragiye bajya hanze baguma kuvugana n'abo bantu, baguma bagusaba. Ikintu nibuka neza ni uko bavuze ngo nibapanure umutekano ku mupaka ngo ataza no kugera ahandi hantu, ataza no kubacika. Ubwo ngubwo turaparika, bigeze nka saa mbiri mukuru wara nka saa mbiri na mama saa mbiri na makumyabiri mukuru warampamagara ngo nonese ngo bakurekuye, kubera ko mbere naramubwiye nti mubwire nkimara kubona ko bikomeye. Bakimara kumfasha bataranyambura bari banyambuye amatelefone, ariko nsigaranye telefone imwe yo batari babonye agatelefone ke. Ndamubwira nti bwira murumuna wawe abure, niko ndabona ibintu bikomeye. Arampamagara ngo none se ngo bakurekuye, barampamagara. Akimara kumpamagara barambaza ngo ninde, ndavuga nti ni Eric. Ngo ni Eric mbese, ngo ngaho mwitabe utagira ikibazo umubwira ngo umubaze aho murumuna we ari, ngo turebe ko wenda baba bavuganye tukareba uburyo twamufata. Ngo humura ngo nitumufata ngo turakurekura ngo kuko ngura inzira akarengane. Ndavuga noke. Ubwo nditabana baza nti none se ahita ambaza ngo none se ngo bakurekuye. Ndamubwira ni bande kuye, kubera ko barandigitaga ibyo navugaga. Umwe yavugiraga imbere ariko akavuga mu marenga. Ndavuga ngo yego. Yahita ambaza ngo none se bagukomye? Ndamubwira barazunguza umutwe. Ndababwira nti oya, nta kintu bantwaye. Kugukomana kujya gute? Kugukubita nyine, kugukoma ubundi ni nko kugukubita. None se ntabwo bakubabaje? Ndamubwira nawe nawambabaje, bandekuye. Ntabwo mbwirane, ntabwo wavuganye na murumuna wawe ngo umbwire ahantu yaba aherereye ko njye namubuze. Arambwira ati ntabwo navuganye nawe. None se waburi wamubwiye ko nakubwiye ngo umubwire ngo abure, wabimubwiye? Ngoya ngo ntabwo navuganye nawe, ngo twavuganye ngo kuri imeri, ngo ntabwo arabasha kunyitaba. Ubwo barakupa telefone. Ndamubwira ariko usibye ko nabo batanatekerezaga neza, naramubwiye nti nimba ufite nimero za sister wawe niyo nimero za Eugene, bambwirire bambariza ahantu yaba aherereye kugira ngo mbashe kumenya aho aherereye nimba yaba yabavugishije. Ariko ubwo nabimubwiraga kugira ngo nawe amenye ubwenge banabarize, kuko nabonaga ko ibyanjye byageze aho bikomeye. Ubwo birarangira, ubwo ngubwo arakupa birarangira. Nyuma ahashize nk'iminota mike yarongera arampamagara arambwira ati ntago telefone ye ntago iri gukunda. Bajya hanze baravugana, sinzi ibyo bavugaga. Agaruka abwira umushoferi ngo barahava saa tatu n'iminota nka cumi n'irindwi. Saa tatu n'igice baravuze ati turahava saa tatu n'igice niba tuba tutaramubona. Ngo nta kibazo. Bigeze saa tatu n'iminota cumi n'irindwi, Shyaka we nyirizina yarampamagaye akoresheje nimero ye bwite.
arampamagara akoresheje agatelefone ke nari mfite gatoya akampamagaraho. Akimara guhamagara wari usaga nk'aho kuri operasiyo ahita yisohokana ngo yesa. Ubwo ngubwo ibyakurikiyeho nyuma y'imodoka ntabwo nabimenye ibyo bavuganye. Niwe witabye shaka guhamagara ni uwo mupolisi ni uwo muntu wari yitabye? Ntabwo yayitabye, yitabye iyindi telefone ye. Amaze kwitaba telefone ye aravuga ngo yesa ngo arahamagaye. Baragenda inyuma y'imodoka sinzi ibyo bavuganye. Kuko yajyaga kwitaba akajya kure y'imodoka. Ubwo bari bari gukurura ahantu ari niba ari kwivugiraho. Noneho ahita nawe ikimara gucika ahita ahamagara kuri telefone yanjye ngendanwa. Akimara guhamagara none nayo telefone barayisohora, wa wundi akiri kuri telefone barayimushyira bavugane. Arayimushyira avuga ngo arahamagaye, ibyo byo yabivuze numva. Ubwo yagarutse we usaga nk'aho kuri operasiyo, umugabo muremure w'igikara ufite inzara zisa nk'aho yari umushumba cyangwa umuhinzi zicimbutsemo kabiri. Arangije aragaruka aramubwira ngo ngaho ihute rero, ngo ubungubu nta guhagarara guhari, ngo ariko ubundi bari abantu baturutse ibyumba ngo baje niki. Undi aramubwira ngo simbizi, ngo ubwo nta kibazo, ngo nibo bazi ko bari bujye. Nuko bahita batsa imodoka turagenda. Tukiri mu nzira kubera bwari bwije cyane, ni guturuka igatuna no mu mashyamba, tugiri mu nzira hahita haturuka inyuma yacu imodoka, baravuga ngo bakurikiwe. Bakimara kuvuga ngo bakurikiwe, ari amakamera yo ku muhanda abaterera bose amatara, duhita tubona ko ari pandagari yabakurikiye. Wa wundi ako kanya ahita ahamagarwa, aritaba ngo yego ngo umugore ngo turi kumwe mu modoka, ngo reka nze nsohoke. Barasohoka, araparika imodoka mu nzira, arangije guparika baravugana, sinzi ibyo bavuganye. Akinjira mu modoka ahita ahamagara wa wundi uri muri pantagare, aramubwira ati wundi iwe kwashya kurahazi? Undi aramubwira ngo ndahazi. Ngaho ihute rero ujyayo urebe ko ariyo, wigenda buhoro, ndacyari kukubona imbere yanjye. Undi baragiye, turazamuka. Ubwo iyo yajyaga kwitaba baraparikaga, akava mu modoka akajya kwitabira hanze. Turagenda naho kugira ngo dukomeze i Kigali, twakomeje tugeze aho bita mu Rukoma, twakomeje umuhanda werekeza ibyumba. Turagenda tugeze munsi y'akarere, twasaga nka turi hakurya y'akarere, imodoka iparitse munsi y'akarere kubera byari nijoro, imuterera amatara. Baragenda bava mu tuhageze, bava mu modoka baravugana, ibyo bavuganye ntabwo nabimenye. Barangije kuvugana ava mu modoka, agaruka mu modoka, twicayemo ubwo twari batanu. Ageze aho ngaho arongera telefone ihita isona muri ako kanya kimara kwinjira. Arasohoka arayitaba, arangije ahita agaruka abwira umwe muri bo ngo ngaho vayo, ngo wowe urasigara ngo kugira ngo ejo operasiyo izakomeze. Barasohoka bajya hanze baravugana, barangije kuvugana aragaruka we twasubiye. Ubwo urumva twari turi mu karere, munsi y'akarere neza neza ahahoze radishingiro. Ahita akata imodoka, aramubwira ati ntuhagarare, twerekeza none dufata umuhanda werekeza i Kigali. Byari bimaje kuba nka saa tatu na mirongo itanu. Muri ayo masaha urumva amasaha yarimo agenda akura. Twaragiye tugeze i Kigali, kubera ko urumva n'ubunene nanacangamukiwe, ntabwo namenye ahantu. Ako kanya nabonye handitse Remera Station, ariko sinamenye, sigeze mbikurikirana. Ubwo narasohotse ndangije, baragiye bansohora mu modoka. Bakimara kunsohora mu modoka bahita banyambika amapingu, umupolisi twasanze yanyambika amapingu, banyicaza mu ntebe naraye aho ngaho nicaye nambaye amapingu. Aramubwira ngo ndaza kuza mu gitondo. Bukeye mu gitondo mu masaha ya saa moya cyangwa saa mbiri, ntabwo namenyaga amasaha, haza umugabo muremure, umugabo usa si muremure si na mugufi, arambwira ngo hambaza amazina yanjye ndayamubwira. Arambwira ngo ngaho subira mu byo wavuze mada, mbisubiramo. Arambwira ati subundi mwari mu gihe, ndabimubwira. Arambwira ngo nukabeshye, kuko nutubeshya ngo turagufunga umwaka wose. Ndababwirana ariko ntabwo umuntu aba inzirakarengane y'amakosa y'undi.
Bunone se ngovuga amazina y'umuryango wanjye. Ndababwira nta bantu bo mu muryango wanjye ni njye njenye n'ugera smartphone ndabinginze mwibashyira mu bibazo by'umuryango wanjye. Mwibashyira mu bibazo by'umugabo wanjye. Kuko ndimo umugabo wanjye yakoze amakosa mu manira amakosa y'umugabo wanjye. Ariko mutahanira abandi amakosa y'ibyaha batazi. Ti kuko ibi byose biri no kubana n'umwubizi. Ubwo hagati aho waraguma arambaza ndamubwira kubera ko Eugene yari yamamagaye arananyandikira mu kunyandikira baramusubije yarampamagara agarambura ageze aharanyandikira ati se ko abana bari kurira nuhugukuze kumvugisha bakamubwira bakamusubiza ubwo ngubwo aho ngaho aranje kumbaza arambwira ngo yarambajije ngo ubundi se mada ngo umugabo wawe ngo abona abatangiye bavuga ibyo yavuze ngo bari hehe ngo ubusabona babuta taceceka ndamwihorera yavugaga bande abamubanjirije nanjye ntago nabamenye ageze harambwiye none se ngo kizitari hehe ndamubwira njye ntago mbi ntago ibintu bya YouTube ntago nyabikurikirana ati kizito yarapfuye ngo none se ngo umugabo yamurushaga iki ndaceceka ngo none se ngumugabo wawe rero ngubu ngo azi ko yatorotse igihugu ngo ubuse ntaba ari hanze y'igihugu wumva bahaguye ngo nta bantu bapfira hanze y'igihugu ndababwira ni njye ntago ibintu bya interineti njya mbikurikirana ni rwose ntago nafata igihe cyanjye ngura amayinite njya kuri interineti yo gukurikirana ibintu bya politiki none se ngufite amashuri angahe ndamubwira nti njye nije amashuri atatu narangije mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye ngo none se ngo wavuye mu ishuri ko wabuze ubushobozi ndamubwira ni wowe njye navuye mu ishuri ngiye gushaka umugabo ngo mufite abana bangahe ndamubwira nawe ambaza nk'ibyo undi yambajije ndabimubwira ambaza amazina yabo arandika yarandikaga muri jenda muri turiya dutabo dutoya ibyo birarangira bakubwira ngo kizito ngo yarapfuye oya ntabwo yambwiye ko yapfuye yarambaje ngo kizito ari hehe ndamubwira ni yarapfuye arangira arambaza ati ntaba ari umugabo wawe ngo yatorotse ngo yagiye Bugande ngo ntaba ari hanze y'igihugu wumvishe bahapfiriye abahapfire rero ntabwo mbazi ngo no hanze y'igihugu rero ngo abantu barahapfira ngo nese ubundi ngo uzi ko umugabo wawe azira iki ndamubwira nti simbizi njye nubwo nzi ko ashakishwa ngo nese si mwaturukanye Kigali ejo ndamubwira nti twaturukanye Kigali yaje mu rugo aza kureba abana nk'ibisanzwe twebwe twari tugiye gusura abantu ibyo byose rero byarandikaga yandika ambaza amazina y'umuryango wanjye kubera ko n'ubundi bari baranje kunkwanga icyo navugaga cyose barambwiraga ngo ubwo bakundaga kumbwira ngo ubwo urakumbuye ngo kumbuye iki ntabwo nabimenye ubwo nahitaga ntekereza ko ari za nkoni bankubise nuko birarangira ubwo anjara ahita ahamagara undi mugabo muremure usa nkaho akuze ufite n'imvi mu mutwe arampamagara aramuhamagara araza atujyana aramubwira ngo mujyane aranzamura muri etaje anjyana mu cyumba kirimo na siripa kirimo na matera arambwira ngo iba uri hano ngo ijye ugenera cyose ngo nta kibazo ubwo icyo cyumba cyari icyumba cyane kirimo ninjye njyenyine wari urimo muri icyo cyumba bamfungiyemo yahise ankuraho amapingu anyinjizamo arongera arafunga ubwo ni byari ku wa mbere mu gitondo afaranje gufunga barasoma ubwo ngubwo ndagenda kubera ko urumva uko bakankubise kose bya bindi bankoreraga uko yakankubise nkinyarira ibi mbabwira ni inkuru mpamo nawe mbeshyeye wumva mubeshye amamagara mbwire ngo mada ngo ibi bintu duha uri kuvuga urabeshye nawe mbeshyeye ni inkuru mpamo ni ibyambayeho byanjye bwite nk'uko Shyaka yavuze ati aya ni amateka yanjye bwite ibi ni ibintu byambayeho uri kumva aho aba bantu ari abagome umuntu utinyuka gukubita umugore akankorera nk'ibintu yankoreye abaye ari umugore we cyangwa umwana we ari byo ku nshuro ubwo ngubwo muri uwo munsi bakimara kumfunga haje undi mugabo
aramki ananone nawe arambaza ndamubaza nti se yaragumara nawe ambaza nk'ibyo ndi amajije nawe musubiza nk'ibyo ndi ambajije ndamubaza nti se nago mwamu burenganzira byibuza bwo kuvugana n'umwana wanje ndarambira ngo umwana wawe ariko ngo na muntu utarabyaye ngo nese ubaye utakiriho ngo abana bawe nibabaho nyine numva ko kufungirwa aho ngaho nahise numva ko nubundi birangiye ni hehe aho warufungiwe ndaza kubigeraho nuko ariko muri ibyo joro aho nari mfungiye nabonaga stade amahoro imbere yanjye ariko kubera ko bari bancangamutishije umuntu aragukubita ngo acangamutisha hatagira ubona agacangamikirwa hatagira ubona nikora ku matwi gutya ngo agire ngo ni amafiyeri cyangwa ni ugukunda umubiri wanjye ntabwo ari ukuwukunda ahubwo amatwi yanjye bigera igihe hakazamo umuyaga kubera izo shyi bankubise umugabo ufite ubwenge w'imyaka nk'iyo afite yarambwiye ngo madanga iki gihugu ngo twarakirwane ubwo bwo ngo mamuza kugikiniramo ndamubwira nariko nicyaha ni gatozi ngenzi ko icyaha ari gatozi niba umugabo wanjye yarakoze amakosa ntabwo ari njye wayitirirwa ni nta nubwo abana ngo none se ngo abana ngo ntiyahemukiye abana bawe ndavuga nti se ntariko icyaha ni gatozi nabana umubyeyi akora amakosa ariko ntago amakosa yitirirwa abana wa mugabo wenda cye kuri burebe iki kiganiro urabyibuka neza ko ibyo bintu nakubikubwiye ngo nese ngo kare kose ngo kutavuza aho umugabo wawe ari ngo kuki utagiye ngo utange report ku muyobozi w'umudugudu ngo uvuge ko ibyo umugabo ari gukora utabishyigikiye ndamubwira ntariko ibyo yavuze uri kumva yavuze se ntago yavuze data nanjye iyo numva mbabaye nari kuvuga data ngo nese ngo uhuje amateka na shyaka ndamubwira ni njyewe kubera ibyo bari bankoreye naravuze ni amateka ntabwo nyahuje nawe ngwe ngo nta kibazo ngo nonese ndababwira nonese ubundi ahandi ni mu rwanda ngo yego munyihanganire ibyo ndaza gutaruka kuko ibintu byose ntabwo nabyibuka ubwo umugabo arongera ndamubaza nise wowe ubaye ukoze ikosa uri umugabo umugore wawe yabihanirwa araceceka aranyihorera yumvise nk'umyeje kumuhata ibibazo ahamagara wa mugabo ati ngwino umujyane arongera baragenda baramfunga ku wa mbere uwo munsi urashira banzanira ibyo kurya saa sita ndakeka babyibuka neza ntabwo nabashaga kumira kubera ko bari banize ntabwo nabashaga kuba hari ikintu namira n'amacancwe naramiraga akambabaza mu muhogo ndababwira nti njye ntabwo nshaka kurya bazanye ntabwo nshaka kurya ngo nutarya rero ngo turakoresha izindi mbaraga uwo mukobwa niwe arabyibuka nawe abyibuke neza niko yambwiye ngo turakoresha izindi ngo haraza ngo abandi bakoresha izindi mbaraga ibiryo narabifashe nkimara kubifata kubera ko ntabashaka kumira nabishyize muri puberi bigeze nimugoroba barongera banzanira ibindi biryo ndababwira nti ntabwo mbishobora ngo turaza kukuzanira umuganga yaraje apima kovide mubwiye ikibazo mfite ntabwo yigeze abyumva ndamubwira ngo ngire n'ikibazo cy'igifu byaba byiza mu buryo mumaye mugiye mumamo n'amata ngo urashaka amata ngo iyi ngo nawe isano ni iwawe ndavuga nti nta kibazo ubwo n'ibiryo mubyihorere kuko njyewe namenyereye kunywa amata nuko ibiryo barabibiri nabwo barabimaye kubera ntabwo n'amazi ntabwo nabashaka kuyamira cyokora amazi iyo barayazanye mu ijerekani bayatereka aho ngaho ariko nawe sinabashaka kuyamira uretse kwiborosa gusa nkacira nafashe agashabazi nari mfite nkizirika mu nda kugira ngo mbashe gukomera ku munsi wa kabiri ku munsi wa gatatu babonye ku munsi wa gatatu banzanira ibiryo saa sita banzaniyeho n'amata niyo nabashije kunywa kuko ku munsi wa kane baje batora puberi yuzuye ibiryo barambwira ngo ubundi urarya ndababwira nti ntabwo njya kuko simbibasha kumira ariko ibyo ngibyo kubera byamanukaga n'amata cyari igitoki kirimo n'ubunyobwa nabashaga kurya narabifatiye nkajya mbinomba nkanywesha amata ubwo kuwa kane biragera nabwo ndongera mbaho puberi irimo ibiryo kuwa gatanu banzaniye isosi pe barakoze bazana isosi y'inyama bazana igitoki barongera banzanira n'amata kubera ko bari bamaze kumenya ikibazo mfite barabinzanira barabima mbasha kurya ariko kuwa gatatu baragarutse noneho barambaza ntamanje kuza wa musaza muremure niba ari umusaza ndamubaza ndetse ko mbona uri umugabo ukuze bararambaza ngo kubekere banze kurya ndamubaza niko mbona uri umugabo ukuze
uko bisa kose ufite urugo nimba udafite urugo waranarwigeze ko numvaga nashize n'ubwoba nti wakwicara ukarya nta burenganzira nabo mufite ese hapfungiye ni hehe nti ni mu Rwanda cyane ntago ari mu Rwanda kubera ko nari nzi ko mu magereza y'i Buganda ariho bafunga abantu gutyo niko mbyumva mu makuru babwira nti arambwira ngo ni mu Rwanda none ni hehe ngo ni Remera ngo none ntabyo uzi ntabwira nese ni Remera ngo hiko ndamubwira nti se mu Rwanda umuntu arafungwa kimubu burenganzira akira aho ngaho akigerageza kunsubiza hita hazunda aramubwira ngo amukoraho bavuganira inyuma y'umuryango arambwira ati mada ati ibibazo ufite reka abandi baze kubigusubiza ati baraje bashaka kuvugisha haje abagabo babiri bakunda bambajije ku munsi wa kuwa mbere barongera barambaza njye batarambaza ndavuga nti nanjye mu mwundire manze mbabaze aha mfungiye ni mu Rwanda ngo yego nti none se ni gute umunyarwanda afungirwa mu gihugu cye mukamwe mu burenganzira na bumwe ari ukuvugana n'umigango we ari no kuvugi no kuba hari ikindi yakora ngo none se nicyo ukeneye ndababwira nti nkeneye ikabutura nkeneye ipantaro kubera ko mu ibaga nari mfite hari harimo amapantaro twari nyine gusura abantu utaherukaga noneho bagize n'ibyago twagombaga kugira ibyo tubasigira nafashe ya myenda cyokora igikapu icyo gihe yampaye yarambwiye ati umuryango wawe ufite uburenganzira bwo kumuvugisha anansubiza ko ari mu Rwanda ariko numva biranshanze kuko ntabwo nari nzi ko mu Rwanda najyaga mbyumva mu makuru bavuga ko mu Rwanda kuko namubaje nose ko numva ngo n'abanyamahanga bafungiye mu Rwanda bahabwa uburenganzira bakavugana na ambasade yabo kubera iki njyewe mutamu uburenganzira nose niba umugabo wanjye yarakoze icyaha ese nanjye ndi umunyabyaha ngo nose ngo ubundi wa kuki utagiye kuri YouTube ndababwira nuko ntacyo kuvuga nari mfite buriya nanjye nari kuzavuga iyo mbona icyo kuvuga ngo nose kuki utafatanyaga n'umugabo wawe mu mirimo ye ndababwira nti ariko nonese wo umugabo umugore wawe mufatanya mu kazi nawe ni umupolisi kuko bazaga bambaye sivilisi n'inzi ngo ni abapolisi ariko napfaga kuvuga ubwo baguma kumata ibibazo nanjye ariko mbasubiza bambaza ibyo umugabo wanjye yakoraga ndababwira nti ni umusharupansiye ngo nonese yari umusharupansiye ku ruhe rwego ndababwira nti aterura etaje kuva hasi kugera hejuru arayitega amayesikariye akanayitegera amakorone akazi k'abasharupansiye amaparafo n'ibisenge byose azi kubikora ariko si ubwo umugabo wize amashuri angahe ndababwira nti yize amashuri atandatu abanza gusa ibyo byose se akabigeraho gute ndavuga nti kuko ubwo icyo baravuze barambwiye ngo ariko umugabo wawe ni umunyabwenge koko ngo urabona ngo kugira ngo acike polisi ngo ni marine kweri ndavuga nti afite ubwenge kurenza uko umuntu abitekereza ngo yego ngaho nibagusubizeyo ubwo bansubizayo gusa igikapu kizamukanye mpindura ikabutura nuko birarangira ubwo kwa gatatu kwa kane kwa gatanu wa mugabo yaragarutse arongera ambaza bya bibazo yambajije ndamubwira nti ngiye ibyo nakubwiye nta kindi ndenzaho ambaza amazina y'umuryango wanjye ndayamubwira gusa ndongera ndamubwira nti abantu bo mu muryango wanjye biva bavanga muri ibyo bibazo ibibazo mu manera amakosa y'umugabo wanjye ariko mutagira undi muntu muyarenganiriza ngo nonese ngo ubundi ngo ya nimero ngo yaguhamagaye ngirwa na 19 niya ndababwira ni ya mukuru wanjye ariko mukuru wanjye ibintu nabyo azi ngo ubundi akora iki ndabivuga umugabo akora iki ndabivuga ndamubwira umugabo we ni umupolisi ngo ubwo ngubwo ngo mugafata ngo ibyo ngo mukamufite umuntu w'umupolisi mu muryango wanyu ngo mukamugerekaho ibyo bibazo ndavuga nti ibi ni ibintu by'umuntu ku giti cye ntabwo ari ikibazo rusange nonese madangu ukeka ko umugabo wawe yaba ari hehe ndababwira nti simbizi njye aho nkeka ngo nonese ntabwo yatorotse ndababwira nti rega ntabwo yatorotse kuko na nimero yampamagaje nari nayishyize ku gateso k'igitanda ntiherwa na 12 ngo kuki utabivuze kera ndamubaza umupolisi abyibuke nawe naramubaje nti se wowe uramutse ukoreye icyaha hano mu kazi umugabo wawe akaza ugasanga umugore wawe akamubwira ati
madamu nakoze icyaha kimeze gutya, umugabo wawe yaba uwa mbere wo kuguhamagariza abapolisi bagenzi bawe, cyangwa yaba uwa mbere wo gushaka ukuntu icyo cyaha wakivamo. Umuntu nubwo yabikora ikosa rimeze rite, ni aba ari umuntu wawe. Arambwira ngo ibyo nibyo, ngo ariko ngo mu Ruhengeri ngo habaye ngo intambara y'abacengezi, ngo ibyo wenda ntabyo nzi, ndavuga nti ngiye ibyo by'intambara ntabyo nzi, ngo none si wanyu ubundi ngo mwari mufite ngo ubuhe bwoko, ndavuga nti ibyo bintu by'ubwoko ntabyo nzi, ngo watubwiye ko papa we yishwe, ngo yishwe n'iki? Ndababwira nti ubwo butwari mama ntabwo yigeze abugira bwo kumbwira icyamwishe, icyo nzi ko nuko yishwe muri 1994 ngo yaguye he, ndababwira nti yaguye mu mujyi wa Kigali ngo hehe n'igikondo, ngo yakoraga iki? Ndabivuga ngo none se mada ngubungubu ngo uyobewe ko ngo umugabo wawe ngo ko ashobora kuba yarahunze igihugu ngo yaragiye muri Uganda ngo yiteguye kuba umupfakazi, ubundi se kuki atakujyanye? Ndavuga nti ariko ntago yagombaga kunjyana kuko nta nubwo badufashe twe turi gucika, ngo he ngo sawa nyine ngo ubwo ngubwo ngo witeguye kumara hano umwaka. Ndamubwira nti rega icyaha ni gatozi, ngo ariko ngo yatoroka yagira ngo ubundi ngo umuntu ngo n'abagiye hanze y'igihugu barahagwa. Ni uwo wari kubwiye wa mbere cyangwa n'undi wa kabiri? Ni uwa kabiri wabimbwiye. Arambwira ngo ubundi se amagambo yatandukaniyeho, yarambwiye ngo ubundi se ngo Kizito ngo yamurushaga iki? Ngo abamutanze kuvuga se ngo baramurusha iki? Ngo ubundi se ngo anyese muvugana iki? Nanyesi ninjye nyesi ntabwo tuvugara icyabaye nuko umugabo wanjye akoresheje nimero yanjye avugana nawe, ngo nitureba muri telefone ngo tugasanga yawe ngo mwara avuganye. Anyesi uhe? Anyesi wo kumurabyo. Namaje kubabaza nanyesi uhe? Nganyesi umunyamakuru ngo uvugane iki? Ndavuga nti ntacyo. Ngo nese nkuko tubizi neza ko nawe wari witeguye gutanga ubuhamya. Ndavuga nti njyewe nta buhamya nendaga gutanga, kuko yaba ndubutanga mba narabutanze kera. Ndavuga nti rega nta nubwo umugabo wanjye ababaye kundusha, ntabwo yababaye kundusha kuko njye nabayeho mama arira mubaza n'amazina ya data akanga kuyambwira. Ngo nese yishwe n'iki? Ndababwira nti simbi, ngo cyangwa yishwe n'inkotanyi. Ndavuga nti ntabyo nzi, ubwo butwari mama ntabwo yigeze abugira bwo kubimbwira. Ngo nese ngo ninde wanyu wakoze jenoside? Ndababwira nti ngiye mu muryango wacu, uretse no mu muryango wacu no mu kagari mvukamo nta muntu wigeze ukora jenoside, nta n'uwagirizwa ibyo byaha n'ibyo gusahura. Ngo uvuga amazina yabo, sinayavuga amazina yo kwa papa. Nese papa wavukaye ni mu murenge wa Giti, ngo ariko nta jenoside yahabaye. Ndavuga nti ndaceceka. Arasubiza arambwira ngo ingo nibyo ngo nawe yahabaye, ariko njye naracecetse ndamwihorera kuko njye ukuri kwanjye mbana nako, wenda njye sindagira ubutwari bwo kubivuga, ariko igihe nzabivugira nanjye nzavuga bazankorera icyo bashaka. Ubwo buhamya bw'ibyabaye 1994 cyane rwose witeguye kubivuga? Nzabuvuga. Wenda ikizaba kizabe nyine ubwo niteguye. Ubwo kwa gatanu, ubwo byari kwa gatanu, arambaza ati se madawu uzi ko umugabo wawe ari ikihebe? Ntabwo mbizi. Ngo none se ngo ubundi ngo umugabo wawe ngo ukeka ko yakoze iki? Ndavuga nti ngewe ibyo akeka ntabwo mbizi. Ngo none se bagufata ntabyo bakubwiye? Ni ntabyo bambwiye, n'abambaza bose nta kintu bambwira. Ngo none se ngo wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga? Ndavuga nti Kabuga uramuzi? Ndavuga nti ntabwo muzi. None se wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga? Umuhungu wa Kabuga nawe simuzi. Kabuga wuhe? Kabuga Felicien. Ngo none se ngo Kabuga ari hehe? Ni simbi, sinumvishe se mu makuru bavuga ngo baramufunze. Ngo none se ngo ba Rusesa bajye nabo bari hehe? Ndavuga nti se bose numvishe ngo barafunze. Ngo none se ngo umugabo wawe ngo aba yitwaje iki? Ngo rega ngo umuntu arapfa ngo imiryango mpuzamahanga igahaguruka, ngo ariko ngo umuntu aba yapfuye, ngo kandi imiryango mpuzamahanga ntabwo izura abantu. Ndavuga nti nyine ubwo nagombaga nishyiramo ko nyinjoro bari buze bakanyica imiryango mpuzamahanga igahaguruka ikavuga, ariko ntibigire icyo bitanga kuko uburenganzira bwose bari barabunyimye. Icyo bankoreraga ni ukumba cyokora icyo kurya nabyo ntabashaga kumira. Cyokora byageze kwa gatanu numva umuhogo watangiye kugira icyo nashyira mu nda. Nuko barambwira ati none se, arambaza ngo none se ngo nyokora umwe w'umugabo wawe ngo yishwe n'iki? Ndavuga nti se bavuze ko ari Covid, ntiyagira ikindi kintu asubiza.
none se ngo rega ngo muricara hari mu giturage ngo mukajya kuri internet ngo bakavuga ngo abantu b'amafaransa bakavuga ngo perezida ngo yarapfuye ngo namwe ngo mukirwa mukwirakwiza ibihuha ngo kandi mutazi ndavuga nti gihe rwose sinjya njya kuri internet ngiye kureba ibyo bintu kuko na smartphone nyitunze vuba ibyo bintu nabyo nzi ngo sawa ndavuga nti ibyo nyine birarangira ubwo ikindi yambaje nikira nyine yambajije ngo abantu n'abanzi baguye hanze y'igihugu barahunze ariko nanabona ari nzi ntabwo namubeshye ibyo ntabwo namubeshye nonese ngukeka ko umugabo wawe ari he ndamuganirega ntaho nzi nibwo se nimuramufata ko mwambwiye ko muzandekura ari uko mwamufashe nubwo nzarekurwa ryari umugabo araceceka ntiyagira icyo ambwira ahita asohoka yahise asohoka bari babiri umwe ahita asohoka arasohoka adusiga mu biro nimba ari mu biro ubwo ni mu biro ariko hari muri ofisi arangije agenda agiye ntiyagaruka arangije kubera ko ninamubajije nimba nta burenganzira mfite aramuhamagara aramubwira ngo umugore ngo numvishe uwo mugore arambwira ngo madangu ngaho genda ngo turaza gushaka uburyo ngo tuvugana n'umuryango muvugana n'umuryango wanjye narasohotse nkigera ku muryango ndamubaza nti se noneho birabaryara ahita ambwira kereka hano ni mu gisirikare ngo ntabwo ari abasivili gutegereza nyine ngo uraza kuvugana n'umuryango wawe ibyo biraba birarangira barongera baranjyana baramfunga ubwo nari mfungiye ahantu hanjye nyine nta gipapuro cy'ifunga bari bampaye nuko ndasubira kwa gatandatu buracya ku cyumweru gusa bucya numva ko ari umunsi mwiza bwarakeye numva ni umunsi udasanzwe ariko nanone uwo munsi nkumvuneye ubwoba bigeze nka saa tatu mu masaha atatu numva baraje barafunguye barambaza ngo mada wa mugabo ukunda kumbaza oya mbere yaho kuwa gatanu yagarutse nyinjoro cyane pe numvaga nta n'ikinyabiziga kikivuga arambaza ngo nurese ngo telefone yawe ngo ko twabonye ngo uvugana n'abantu bo hanze ngo muvugane iki ngo ni bande ndamubwira nti telefone yanjye bwite nta muntu wo hanze ndavugana nawe nta n'uwo mfite nimero rero ubwo ngubwo winshinje ibyaha by'amakosa ntazi ntakoze ntibyambayeho birahagije ngo ariko se ubundi ni ibiki byakubaye ngo hari umuntu wari agukubita ugeze hano ndamubwira ngo nawe ngo ntacyo ngo rero ngo wivuga ngo ibyakubayeho ngo kuko nta n'icyo urabona ngo tuve muri emutiyene ngo mbwira ngo hano ngo ngiye ngo ndi kubibona ndamubwira nti ntabyo nzi ngo ngaho tubwira abantu bo hanze ngo umugabo wakorana nawe ndamubwira nti ntabwo nzi ngo nese umuhungu wakabwa ntabwo bakorana ndetse abanzi bakorana iki ngo nonese ngo ngatubwire ngo abanyamakuru ngo avugana nabo ndamubwira nti ngiye umunyamakuru nzi bavuganye ni Hasani ngo Hasani harya akora icyo kinyamakuru undi ndabyibagiye rwose ibyo bintu nabyo nzi ngo nonese ngundi ngo bavugana ninde ngo nyese ngo ntabwo bavugana ngo nawe ntimwavuganye ndavuga nta nyese baravugana ngo niwo twashakaga arasohoka arambwira ngo ngaho uryama arasohoka bukeye ubwo kwa gatandatu ku cyumweru nibwo yaje arambwira ngo ngaho itegure ngo turaje ngo wandike ngo urupapuro ngo utubwira ko uzafatanya natwe ngo gushaka umugabo wawe ariko mva ko bambeshya kubera ko n'ubundi bambwiye ko bazasohora ari uko bamufashe ndasubanda baraza hashize nka mu masaha byari mu masaha sita ndasohoka bajya ku mabriefingi barambwira bati mada uzaramukuvuganye n'itangazamakuru ibyo tuzagukorera ntabyo uzi uzaramukugarutse hano ati kizakubaho ntabwo ukizi ati iki gihugu twarakirwaniye ndamubwira njye nsubiramo nka bya bindi bahoraga bambwira amagambo amwe asa nk'aho ari ukunyica mu bwonko ngo iki gihugu twarakirwaniye ngo mwebwe ngo muraza kugikiniramo ngo ubuse ngo umugabo wawe ngo ko ari umwanzi w'igihugu ko yavuze ko yanga igihugu ndamubwira nti umugabo wanjye ibyo kwanga igihugu nabyo nzi icyo nzi yivugiye mu kanwa ke ni uko yavuze ko yanga FPR kubera ko yamwiciye se we yaranshubije arambwira ati FPR niyoboye ntabwo turabona umuntu wasimbura FPR amashuri na FPR amavuriro na FPR imihanda ugenda nayo ni ya FPR ati nuko utabayeho mbere ya 1994 ngo urebe ko nta mihanda yabaga
tuvugane nge byo simbizi rwose ngo none se ngabana bawe ntibiga ntibariga none se bavuriza hehe mita numva ko ibintu byahinduye isura ntacece kanda mwihorera ngo ngo ikintu ngo kandi ugomba kumenya ngo uzara mu kugerageje no kwambuka ngo numupaka ngo bakagufata ngo ibintu bizakubaho nabyo ngo ariko ngo witegure ngo umugabo wange igihe azafatirwa ngo zabubaye umupfakazi naracicitse ko nubu naracicitse mbura ikindi kintu ndenzaho n'ubundi narazungereraga cyane mbasaba ko bampa amazi yo kunywa amazi barayanzanira barambwira bati se ufite icyo kibazo ndavuga nti ndumva mfite umutwe ukabije ngwe kubera ko mu gikapu nari mfite umugabo wanjye akundaga kukigendana yari yaraguze ibinini yarashyizemo mbizi neza ko birimo n'injye wari warabishyizemo kuko twari twagikuye i Kigali ibintu bimwe ntitwabikuramo nkuramo ikinini cya action ndakinywa barambwira ngo nimbe nduhutse iminota mikeya ngo mbandikire ngo mbasinyire yuko nzafatanya n'inzego bireba ngo gushaka umugabo wanjye ngo nkatanga amakuru nkatangira ku gihe nta kundi nagombaga kubigenza barandigise ngiye ndandika kuko nta bundi buryo nari mfite natekereza ko iminsi irindwi ari myinshi nkavuga nuko bisa kose buri ubwo bari kubimbwira baramufashe ari hanze niyumva ko ndi hanze wenda agahinda nagize ibikomere baneye ku mutima bitagaragarira umubiri n'insohoka nzabona umuntu unyakira name pole kabone nubwo atakwiyerekana ubwo ndandika ndasinya urupapuro banyandikije barabizi neza hariho nimero za Nyesi barambwiye bazikuye muri telefone yanjye kubera yari yaranyohereje linki hariho n'ifoto ye bakuramo nimero ze bazandika ku rupapuro barazimbaje mbabwira ko ntazo nzi barazikura muri telefone yanjye bazandika ku rupapuro baraje kurandika ku rupapuro baransinyisha nyine ndasinya kubera nazungeraga cyane bankuye muri icyo cyumba hahise haza undi mugabo munini w'inzobe aravuga ngo ubusenga ibyo yanditse ngo mwabirebye ngo afande ngo twabimubwiye ngo yabyanditse ngo kandi yabyanditse ngo bivuye ku bushake bwe ngo sawa ngo ubwo rero ngo yicara abizi ngo ibintu tuzamukorera ngo nabyazi ngo naramuka agarutse hano ngo ibintu ngo byo kujyana mu itangazamakuru ngo mwabimubwiye ngo afande ngo byose ngo twabimubwiye ngo ntago azabikora ngo yadusezanyije ko atazabikora none ko impamvu nongeye kugaruka mu itangazamakuru urumva muri ako kanya natekerezaga ko umugabo wanjye ningera hanze ndamubona namara kumubona akamfasha akampapore akampumuriza nkabaho nuje nkaba nzi ko wenda nubwo atakwigaragaza ariko ahari ibyo ngibyo rero narenze ingo y'ubwoba ndayiboho ndayigobotora mu byumweru bitatu bishize agomeje gutotezwa ku buryo bugaragara ku buryo hari nubwo twabyutse mu gitondo urugi tugifungura ruracika iwacu hatse umuriro tutazi ahantu turutse nawe umenyesha abayobozi ntibigeze baza ibyo byose rero mu byumweru bitatu bigiye gushira bizashira ku wa mbere ntabwo umugabo wanjye yigeze agaragara ntabwo mbizi niba baramufashe cyangwa ariko uko bisa kose baramufashe kandi niba baramufashe bakaba bari bambwiye ngo nanjye ubwanjye baranjugunya mu mazi ntembere muri Uganda urumva ko nawe babimufata bakabimugerekaho kandi ikindi nanone ni umunyamakosa ukora ku kinyamakuru cy'ikinyamakosa yaranditse ngo badufatiye ngo ku mupaka wa hehe sinibuka umupaka yavuze wacyanika uwo mupaka ntago bawudufatiye kuko nacyanika aho ngaho muri twese nta n'uhazi ariko icyanika ni ku mupaka ni w'u Rwanda na Uganda ni mu karere ka Buriya Amajyaruguru y'u Rwanda ntabyo ngibyo ntabwo nari mbizi ariko ikinyamakuru kimwe cyarabisohoye kigaragara ko gikorera ni umunyamakosa ntabwo ari umunyamakuru kuko umunyamakuru avuga inkuru y'imvaho yego ibintu byose ni ibya FPR igihugu mwarakirwaniye mwakimeneye amaraso ariko mwamenye amaraso y'abanyarwanda hari abanyarwanda bamwe bababaye kandi nta n'umuntu utarababaye buri munyarwanda wese wari uri mu gihugu nta muntu nyarwanda utaragizweho n'ingaruka z'ibyabaye mu Rwanda mubohora icyo gihugu ariko nimeze gukomeza gutera kuvuga amagambo akomeye amagambo akomeye nabo barayambwiye kuko mu minsi umunani bamfunze bambwiye amagambo ahagije amwe nta nakwibuka ngo nshobore no gusobanura baranoteje ndi umunyambaraganye ntabarwanyije ngo bari gushaka umugabo wanjye
kuvuga amagambo akomeye nta gihe abantu umuntu arapfa ariko hakavuka abandi umuntu ashobora gupfa rumwe hakavuka abantu ijana kuri uwo munsi rero ubwo amagambo akomeye ni bazankorere nyine icyo bashaka wenda n'abana banjye ntibazige ntibazavuzwe kuko ubwo niba umuntu akubwiye ngo amashuri na FPR ngo amavuro na FPR ngo imihanda na FPR urumva kujya kwivuza nabyo ni ikibazo ubizi ko iyo umuntu agiye kwivuza avuga izina ry'umukuru w'umuryango ibyo byose ni ibikomere bagiye bantera ku mutima bitagaragarira amaso ntanabwira umuntu ngo ndababaye ndicara umutwe ukandya amatwi nkumva harahindamo umuriro ngira ngo wanabibonye pe bagukoreye iyicarubozo bankoreye iyicarubozo bari abagabo batagira umutima wagira ngo umutwe bafite ni uwokogoshwa batekereze neza nimba bari banitumye nimba ari n'uwabatumye amafaranga bahembwe kuri uriya munsi bazayasubize kuko ni amaraso y'abana b'abanyarwanda baba bari gukiniraho ni imitima y'abantu bamukiniraho mwakinnye n'umutima wanjye munyangiriza ndakeka ko mwanyangirije ejo hazaza kuko ubu nta n'ikintu nashobora gukora mwanditsemo ubwoba ariko igihe kirageze kugira ngo abantu bashire ubwo bwoba ikizaba cyose nditeguye cyo muzankorera cyose nditeguye nta kibazo nagira ngo njye kurega ngo njye kuregera umuntu nta n'ubwo narwara ngo njye kwivuza ubwo nyine ni indwara nzategereza mpfe bashaka kuba gukora ibintu bitari byiza batangiye gutekereza nabi bigezaho amagambo bambwiye Hasan arahagije barambabaje baranoteje kugira ngo umuntu afate imashini y'umuriro ayishyire mu nkari wa nyahaye ibyo bintu birababaje njye najyaga mbibona mu mafilime nawe ndakeka utarabikorerwa ese urumva nimba barankora ibintu bingana gutyo ndi umugore shyaka niba mukore bazamukore bingana iki bakeneye ko amateka ubuzima nabayemo amateka y'ubuzima bwanjye isubiraho bishe data mama afite imyaka 29 ese mukeneye ko amateka y'iki gihugu yajya ahora yisubiramo mukeneye ko abana banjye babara nk'uko se yababaye na nyina akababara tayari turiteguye nyine ubwo ikizadukorerwa nicyo wari ukivuga urugendo rwawe kuri sitasiyo ya polisi ya Remera cyangwa rwasoje okay ntabwo narurangije ubwo babonye nyine maje gutora imbaraga abapolisi babiri nimba ari abapolisi nimba ari abari busimbizi bari bambaye sivili umukobwa umwe w'igikara rwose mwiza cyane aramfata baranyuriza muri etaje ntabwo nabashaga kuba nagenda gutya nemye nagendaga nzungerera ku buryo bugaragara aransohora muri etaje ariko aho banyinjirije ntabwo ariho bansohoreye wumve ko nageze i Remera simenye ko ari i Remera naramubaje nti aha hantu nsohoye ni hehe arambwira ngo ni i Remera ni i Remera nti none se i Remera niho nayobewe nari ubwo ngubwo uyu munsi nibwo namenye ko ari i Remera kuko nahaciye nza kubona ko ari i Remera kubera ko nahise mpibuka amashusho aragaruka ariko barambabaje ndi umunyantege nke umugore ubuta uyu mugabo ufite ubwenge atinyuka gukubita umugore utari bumusubize ese ubwo uwo mutwe ufite ukumariye iki iki gihugu cyakwizeyemo iki ubwo kurinjije imbi nimba waranize amashuri wize ko nta n'ikintu akumariye kandi ikindi uri kumva byago naratashye yangejeje kuri moto yaramfashije ibage nicara kuri moto ndaje kwicara kuri moto ndagenda ngera Nyabugogo ndataha iyo moto yarayishe oya nari bamfashe bushe mfite 15,000 utekereza umuntu uvuga ngo nari ngiye gutoroka bakamfata 15,000 ubwo se nari mfite ubushobozi bukeya ku buryo njya gutoroka mfite 15,000 mu mufuka ko mvuga ngo ni abanyamakosa bakorera mu kwaha wagira ngo nabo nta bwenge bafite ubundi amakarita babahaye nayiki barabizi neza abakora nari mfite 15,000 na telefone hari andi mafaranga bansatse bakansangana mu gikapu bampaye nta registre iri mbi n'irimbo mwarayisegaranye kugira ngo muzaze isohore kari icyo kibazo nibaza nageze Nyabugogo ndatega ndataha ngeze mu rugo none icyaje kumbabaza ikintu kibi bakoze tekereza kugira ngo bagere mu rugo ngo bari muri operasiyo y'izo njiji saa kumi z'ijoro ngo bwari bwana bakereyeho bakomange ngo bahageze bahamagara ngo shyaka afungura umwana muto w'imyaka 21 utazi iyo byerekeza utazi operasiyo iri gukorwa utazi aho nagiye yabonye bwije akaza mu rugo
yarabyutse arafungura, akimara gufungura nawe arakubitwa. Tekereza uwo mugabo w'ikigoryi utinyuka gukubita umwana w'imyaka utazi, abibona neza ko atazi iyo byerekeza, nta taci yari amusanganye ngo afite smartphone, wenda ngo ibyo bintu arabireba azi ibikorwa muri urwo rugo. Aramukubita ngo barangije abana bagize ubwoba, umwara umukuru wari uri kubona ibintu biri gukorwa agira ubwoba arabundama, ngo baramubwira ngo byuka kadogo, barabasohora babashyira hanze muri iyo mbeho. Ese wabaye ari umwana wawe wasohowe akajya gutunda imbeho ya saa kumi, umwana w'inzirakarengane utazi amakosa y'ababyeyi babo, ubu ko nicaye ndi kuvuga umwana wanjye azi ibyo ndi kuvuga? Ese babaye ari abana babo babigenza bate? Uri kumva? Mbwo ngo barababyutse babashyira hanze barabafotora, mwamfotoreraga abana kugira ngo ubundi amafoto yabo muyakoreshe iki? Ariko bakubwiye ko bari mu nshingano kandi igihugu ari icyabo, si bibe kubafotora. Igihugu ni icyabo se? Igihugu bagihawemo umugabane cyangwa bagihawemo indongoranyo? Ariko iki gihugu baje bakimeneye amaraso, ndabyumva pe, baranakibohoye, tubona imihanda, tubona amavuriro yabo bubatse. Uri kumva? Ariko baje, njye nakivukiyemo nababwiye ko nta n'umupaka n'umwe ndarenga njya hakurya yawo. Rero nimba umuntu akoze amakosa, ntabwo umuntu amakosa akosorwa ari ukumuhana by'indenga kamere. Umubyeyi yakosa umwana akoze amakosa, ntabwo amuhana mutoteza, ntabwo amutera bikomeye. Iyo migango ngo ni za transparency, icyo gihe yari iri hehe? Ko nzi ko abantu bose bavuze bavuga ko nabuze. Ni ukujya hariya mukicara mugahembwa mukarya imisoro y'abaturage, abaturage bakababara bakababazwa, ngo muri guhembwa namwe ngo muvugira rubanda. Ibyo mbabwira ni ibyambayeho, ntawabimbwiye. Abana banjye barafotowe inkirafotorwe, se mwamushaka kuzayikoresha iki? Mwayifotoreraga iki? Cyokora iby'iki gihugu reka mbabwire, nabye nabonye ntabwo nari nzi ko najyaga numva ngo bikorwa muri Uganda, ahubwo murusha umutima mu babagande. Uri kumva? Abagande ni inzirakarengane, ko nta no mu mateka njya numva wenda byarabaye, simbizi. Nta mugande wishe undi wafashe imihoro nk'uko bafashe imihoro, ubundi ko nta muntu babujije kuyobora igihugu cyanyu, ko mwakimeneye amaraso. Hari umuntu wababujije kukiyobora, mukiyobore pe. Uri kumva? Ariko byibuza muha abantu buri wese agira ubwisanzure mu gihugu cye. Indangamuntu yanjye ndi umunyarwandakazi, mvuka mu gihugu cy'u Rwanda. Kubera iki mwanoteje? Ibi byose sinakabaye mbivuga iyaba mutaranoteje. Nk'uko mwambwiye ngo sinzajya mu itangazamakuru, sinakarigiyemo. N'amasoko nimwe muyubaka, wenda izari zanyicire mu rugo. Ese uwo mugabo muhiga bukware, muzi umuryango yari atunze ungana iki? Ese mwabasha guhaha? Ninde mugabo wafashe inshingano muri mwebwe zo guhahira nyina agahahira n'umugore we? Ariko ntacyo nyina we yarabimenyereye, ni ibintu byamubayeho. Iyi ni inkuru mpamo, inkuru avuga ni inkuru y'ubuzima bwe. Inkotanyi zishe se, noneho mwarabimbaje mbabwira ko ntabyo nzi, ariko ndabizi neza. Tekereza aho umusaza umuca wasani akakubwira ngo Rigongo Shyaka yakoze amakosa, ngo biriya bintu byarabaye, ariko ngo nta muntu ubivuga. Nimba mwe mutabashije kubivuga, mureke abantu bafite agatuza babivuge. Wenda azapfa ariko apfe yavuze. Nta muntu uza, iyo igisebe utagikanze, iyo urwaye ikibyimba ntukikande, ntabwo gikira. Ushaka kumvikanisha iyi? Yararwaye ikibyimba cy'uko yiciwe se? Uri kumva? N'igihugu ntikimwiteho nk'umwana wacyo. Kuko nimba umuntu afite ubushobozi bwo kwiga, akaba afite ubwenge bwe, akaba atabuze ubushobozi bwo atananiwe kwiga, ariko akaba atashobora kwiga ari mu gihugu cye, akaba nta hantu wajya gusaba utari umucikacumu ngo babiguhe. Ndabeshye se? Ntabwo mbeshye. Utari umucikacumu nta kintu bakumarira, bakurihira se? Ariko njye ntabwo nari nkeneye kurihirwa, kuko mama yabashije kuba, kuko twari babiri. Turimo turagana ku musozo w'ikiganiro tugiranye, ari ibyo umuntu akeneye kumva. Barakubwiye bati ntibizongere kujya mu itangazamakuru, ushizemo atubwiye impamvu. None madame, kuri ubu ngubu waratubwiye ko umwamaze ibyumweru bitatu atarabona, ukeka ko yaba ari hehe?
nkeka ko baba baramufashe kuko babaye bataramufashe ntago byagera iki gihe ataratanga atarerekana byibuze ataratanga na sinyare yuko ahari kuko nanjye impamvu mbivuga nuko nanjye bamfunze bakanyima uburenganzira bwo kuba navugisha umuryango wanjye niyo mpamvu rero nanjye nkeka ko yaba yarafashwe nta yindi mpamvu rwose niyo yonyine agafatwa sinzego zibishinzwe ntizibitangaze none umunsi nafashwe hari inzego zabitangaje iminsi 8 banadukanyije n'abana batarageze imyaka 8 n'abagome nimba barambwiye ngo banjugunya mu mazi se nawe ndi nzira akarengane y'amakosa yaba yarakoze urumva we baba baramukoreye bingana iki ubu iki giye gukorwa ni iki kiye gukorwa nuko mwankorera ubuvugizi buri wese ku ruhare rwe akankorera ubuvugizi nkareba ko nabona umugabo wanjye kuko niwe muryango mfite nta wundi rero kandi afite n'inshingano zirenze nabo uko babitekereza nk'umuntu w'umugabo wita ku miryango ibiri itandukanye none muri uko ku muri urwo rugendo rurerure watubwiye waciyemo n'iby'umugabo wawe kuba ataramubona ibyo kuba byakiriritse birangoye pe birangoye kuko kubura umuntu ntumenye ngo yarapfuye cyangwa ariho nkurikije ubuzima bambeshejemo nkurikije ibintu bankoreye ni ibintu bigoye ntago kubyakira nanjye ubwanjye hari bigera ninjoro nkagira ubwoba nakwibuka amagambo bambwiye nakwibuka ukuntu bazaga bakamagarara hejuru na n'ikinyabupfura cyangwa agaciro bamaye nkabona ko nyine ari ibintu bigoye ntago nari nzi ko muri iki gihugu bakora ibintu bimeze kuriya nari nzi ko biba Ubugande gusa kuko ariho hantu numvaga ko ari abagome ariko abanyarwanda barusha ubugome Abagande nditeguye nyine ubwo ikindi bazankorera cyokora icyo nabasaba cyo ngenda ndasaba ko abana banjye bazabareka ubundi njye bakankorera icyo bashaka kuko abana n'inzirakarengane y'ibi ngibi abo mu muryango wanjye n'inzirakarengane y'ibi ibi mbivuze ku giti cyanjye nta wantumye please ndabinginze kandi ikindi abantu bajya muri comment ugasanga barashaka gukomeretsa abantu ngo umuntu ngo yavuze ashaka amaramuko n'amaramuko mbashakaho nawe nyasabye iyo batanoteje izibisimba mbivuze urumva ntabwo ufite ubwoba naje mu byumweru bibiri bamaze bamfunguye numva nabushyize hanze nafashe umwanzuro icyo bazankorera nditeguye ko n'ubundi babinkoreye nta n'icyo navuze munsi isaha n'isaha ushobora kubura cyangwa se tugakubura cyangwa se abantu bakakubura burundu tuzabigenze gute nimumbura nyine muzamenye ko aho nagiye kandi ko hari n'igihe nabura noneho sinongere kugaragara ko bambwiye ko ibyo bazankorera ntabizi ariko n'abantu ku giti cyabo babikubwiye ntabwo ari inzego zabikubwiye none se nari mfungiye mu nzu y'umuntu ku giti cye cyangwa nari mfungiye mu nzu ya leta none se baritumye nimba baritumye leta ni ikora iperereza nimba ntarafungiwe i Remera bongere bakora iperereza nimba icyo gihe badufata nta muntu wari wapfuye twari tugiye gushyingura mu murenge wa Mukono umugabo wawe abaye yarapfuye cyangwa bahita akiri mu isi y'abazima wabivugaho iki ntago byakoroha kuko nimba yaravuze noneho ubwo baba bashaka gushora intambara uko nanjye navuga ibyambayeho noneho nanjye bakanyica abaye akiriho ari mu Rwanda namusaba rwose mana yo mu ijuru nimba akiriho ari mu Rwanda arabizi ko nta wundi muntu kuri ino si mfite uretse we namusaba nimba akiri mu Rwanda cyangwa nimba yaba ari no hanze aho yaba ari hose nabo nubwo babona iki kiganiro baramufashe bakakimwereka amenye ko ubuzima butanyoroheye nago kubaho mu buzima adariho nanjye ntago sinzi ubwo niba baza yazigaragaza ari uko napfuye cyangwa nasaze kuko ndumva bimaje kurenga ubwonko bwanjye n'ubwa mbere hashira ibyumweru bitatu ntaravugana nawe ntarumva ijwi rye atarafata inshingano nk'izo yafataga mu rugo nk'umuntu w'umugabo rero inshingano zose ntago nabasha kuzikorera mu mutwe wanjye arabizi ko nakomeretse bihagije ibikomere mbana nabyo niwe wenyine ubizi kandi ni umuntu ugomba kubijera abaye atakiri ku butaka bw'u Rwanda ari hakurya y'amazi of course birumvikana nyine abaye ari hakurya y'amazi nabwo byibuze yanyereka ko ahari maye nkabona natuza kuko mu gihe azashyira ibyumweru bitatu atigaragaje noneho ntabwo ibyo nzavuga bizaba birenze ibyo navuze ubu ngubu
kandi ndamwinginze nimba ari ku butaka bw'u Rwanda cyangwa hanze y'ubutaka bw'u Rwanda nazi ibibazo tubisangire dufatanye kubishakira umuti ntiyereka abana kuko nabicanye n'abanyarugomo babi uri kumva ubu birwabeshyera bugande ngo bwisha abanyarwanda ubwo ngo ibyo bankoreye ndi umunyarwanda se bo bafashe umugande kaze bamukorera ibingana iki nibagakabye n'abanyamakosa babo byo kwirwa babeshyera abantu ngo bari ngo harya ngo ni ku mpaka wuhe watubwiye ko arwa cyane ngo muri kiganiro ngo umuntu ngo yari ari ku mpaka wuhe cyane ku muntu w'umunyamakuru ufite ubwenge aratinyuka akavuga ibintu atazi neza none niba ari uko bihagaze ugiye kumva ngo habonetse umurambo we wabitekereza icyo bwoki ntabwo byaborohera ntabwo uko bitanyorohera nabo ntabwo iyi si yaborohera kuko ubwo bafite se ubundi n'ubwiki shaka ntiyize nta buyobozi ashaka ntashaka no kuyobora umudugudu ntashaka no kuyobora akagari icyo yashakaga ni ukumenya ukuri ko yandikiye umukuru w'igihugu none se kwandikira perezida kiriya nicyo gisubizo bamuhaye none se perezida mu bundi baritumye cyangwa ni perezida wari wabatumye icyo nicyo kibazo nibaza nimba ari perezida wabatumye rero byaba ari ikibazo nimba ataranabatumye abimenye iki ni ikinyamakuru kigera ku isi hose nimba atari perezida wabatumye nabaza bamfashe nihotera bamworeye impamvu barinkoreye kandi umuntu yaramwandikiye ataranamusubiza nawe si igisubizo ni ukumufunga bakamutotereza umuryango nimba ari cyo gisubizo perezida w'u Rwanda atanga rwose bakuye amashyini impundu nimba ari cyo gisubizo nimba atari nacyo gisubizo rero nakora iperereza ashaka iperereza be babikurikirane babaze impamvu umuntu asubizwa kuri buriya buryo nimero zanjye umuntu waba wumva yaba yaramubonye cyangwa akeneye ikindi kintu yambwira ni 0788 26 36 36 kandi umuntu umpamagara ambwira ubusa amanze mbere yo kumvugisha amanze atekereze ibyambayeho nawe byamubaho umuntu ujya muri comment amanze atange comment yamanje gutekereza neza ni telefone wayisubiramo 0788 26 36 36 umuntu umpamagara ambwira ngo nihangane yimyihanganisha ahubwo ambwire nkomere kwihangana ko narihanganye kuko ibyumweru bitatu maze mbana n'ibi bintu ni byinshi ntabashobora kuguhamaga kuri telefone ugasanga bibangamiye umutekano wawe abo nabo nimba bumva ntacyo kuvuga bafite baceceke hari n'abaguhamagara ari abanyamakuru cyangwa bakita abanyamakuru nabo ibyo bintu nabyo ni ukubyitondera cyane kuko hari abo bigenda gutyo bikarangira aho baganira nabo babuze ibyo byose ndabizi rwose kandi naje niteguye waba wumva hari icyo ashaka kumbwira yamfasha kunsobanurira impamvu nsigaye numva bihuha mu matwi umuyaga mu matwi yanjye yabaye ari umuganga wize ibijyanye n'umutwe yamfasha akambwira n'imiti nakoresha kugira ngo bibe byashira ariko abambwira ubusabe rwose mwihangane byambayeho birahagije ngewe cyuma hasane dieudonne n'abadukurikiye n'abakurikiranye ikiganiro turabashimiye niba nta kintu bafite icyo kongeraho oya ntacyo gusa nyine abantu badukoreye ubuvugizi ndabashimiye kandi cyane